Jerry ndamukunda kuko mu bamisi babayeho ya Mutesi Jerry. Yes, Mutesi Jerry nyamara arakora. Arakora pe kuko mu bamisi bose babayeho ari mu bamisi bakivugwa kugeza n'ubu ngubu rwose. Ubona nyine afite agikomeje yakunze poste yiwe yagize nubwo yarangije. Muri Miss Rwanda aracyaza mu bikorwa byinshi akiri muri manda. Yavuze se ngo aba gushaka abagabo ngo ni iki? Nawe ni kamere yari yamuganje. Birashoboka ko yari yahuye n'umuntu wamubabaje. Ya kamere ikaganza umwuka nyine. No one is perfect. Ariko ntarashaka kuvuga ngo abagabo harijya kubera inyana y'iki n'iki. Ntabwo arashaka ngo. Nakubeshye nanjye ndi mu bantu rimwe na rimwe bajya bibaza ku bagabo. Ariko n'ukuri ndashimira Imana ko yamfashije nkishyira kaminuza. Si nibyo gusa. Nayisabye amafaranga yo kwishyura kaminuza inkora siripize Imana yo gusohora amavideo. Y'indirimbo nakuvuga ngo namutera atari uko impaye umuterankunga cyangwa iki yampaye n'ubushobozi bwo kwishyura ibaza indirimbo enye zose nasohoye kwishyiramo nira nikoreye muri Kameroni urumva nyine Imana ya nayisabye bikeya imereza ibirenze ibyo nayisabye. Okay, reka tubasuze kandi nizere ko meze neza aho muherereye hirya no hino yaba dukurikiranye muri mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'imipaka y'u Rwanda. Twizere yuko ibihe nyine biri kugenda neza kandi burya niba unarwaye wihangane, niba ufite ibibazo wihangane, burya uyu munsi bimeze nabi ejo bikamera neza cyabyo bimeze neza ejo bikamera nabi by'isi ni gatebe gatoki. Nuko ibihe biteye kandi nta kundi nta nicyo twabihinduraho. None ubukemye ejo ugakira amabwiriza ajya bivuga ku bantu bizera Imana cyangwa bakunda gusoma Bibiliya bavuga ngo habe igihe cyo kwishima n'igihe cyo kurira, kaba igihe cyo gupfusha n'igihe cyo kuvuka, mbese ibihe bihora bigenda bisimburana umunsi ku munsi. Ubwo ribuza kwisangamo nawe uze kwihangana kuko burya timetable yawe nyine ntacyo akora ngo yihindureho, ariko burya twizera Imana ko ishoboye byose kuko bajya bavuga ngo burya ashobora kurarurira ariko mu gitondo impundo zikavuga. Okay, ngendi Arufa rero muri kumva irijwi ndetse na Shyaka ari gufata amashusho, ariko kuri kamera muri kubona umukobwa umeze neza cyane usa neza. Eya nagwesh. Yari umwuka w'Imana. Mwuka nagya Yesu. Amen. Meze neza? Ego meze neza ndashima Imana. Umuntu utakuzi yakumenya? Umuntu utanzi yamenya nitwa Rachel Mukunda cyangwa Rachel Mukunda. Ururimi rwanjye nyine Rachel ni Rachel. Nkaba nyine yamenya kuri channel zanjye nitwa Rachel Mukunde kuri YouTube, Instagram, Twitter, Facebook hose ndazikoresha. Umudonti.com Naga ndasaza. Uw'iki gihe? Sinavuga ngo nduhe iki gihe, gusa nyine ndacyari butoye. Niba naravutse nyuma ya Jenoside, rumva ndacyari buto. Wowe urinde utabikoresha, tubona abatabikoresha. Kuko se si n'abato gusa n'abasaza n'abakecuru babikoresha, biterwa ahubwo na mindset y'umuntu. Yego. Umuntu bita Rachel muri biri uramuzi? Ndamuzi, yari umugore wa Yakobo. Umugore yakundaga cyane, yakoreye imyaka 14. Yagiye gukora imyaka 7 ari wakorera bwa mbere, bahora bamupfunyikira bamuhareya, bituma yongera gukora indi myaka 7 kugira ngo amubone. Ndamuzi rero. Aririya na Rachel yakundaga cyane ninde? Ni Rachel, ni ibintu bizwi. Ni inkundwa kazi. Barashe barakunditse. Yeah, niyo bavuga urugo banyise mukunde. Yeah. Abantu bihurira nibyo zina mukunde. Birahura se, birahura mukunde, mukunde Rachel. Umuntu abyumvishije ko umva ata ni kinyarwanda. Yeah, mukunde. Hari naho nabonye mu gihinde babyita. Ubashe kumenya isano cyane. Si nago nabyitayeho ariko. Barabyitayeho cyane. Namakosa nagize. Ese ubwo Rachel umuntu wa mukunzi yakora igishoboka cyose ngo amubone? Yewe nago mbizi, gusa nyine nanone yari igihe izina ritaba ariryo muntu, sinzi ushobora kuba witwa mukunda ariko ukaba udakundwa, sinzi. Ahubwo nyine icyo ni ikibazo muba kubaza nyine. Ubona ukundwa ukurikije izina ryawe? Nkurikije izina ryanjye ntabwo nkundwa nk'izina ryanjye. Ahubwo kera najyaga mbwira mu rugo ngo kube kimwanyise mukunda. Kubera ko nabonaga abantu batankunda koko, navuze ati iri zina ryarankasiriye. Kandi akaba iri gutera umugisha. Nyine Satani yaryinjiriyemo ariri imbere ikigeragezo. Aho gukundwa sinakundwa, ahubwo ndangwa. Wanzwe gute rero? Ubu ndabizi ugiye kubizamukiraho. Nyine Jose, nakuze nyine ndi umwana witurije uko nguko. Mera primeri nyine gucyo nyine nge mu buzima bwanjye sinigeze ikigare.
gusa nyine impamvu ntakigeze nuko nyine numvaga bitandimo ariko nyine nabo ngerageje kugira inshuti bakamemukira rero bituma mbona ko ntakundwa kandi negerageje kubitwararika ngo mbabere umwana mwiza ariko finally bakamemukira ndabwo yemukiye bwa mbere byari byagenze gute just abantu ba mbere bampimukiye n'abana twiga primaire bajyaga bambeshyera ngo navuze ibintu ntabivuze bakankubita mvuye kwishya primaire se ndo bisanzwe ibyo byarakubabaje uyo byarambabazaga kuko bahoraga bankubita nabo nduta kuko nangaga kurwara nk'abihorera gasanga mu rugo nyine bahora baza ku ishuri kuvuga ati umwana wacu ko bamukubita tanye nababwiye ati mu bihorere nta kibazo sinshaka kurwana nabo ukurikije izina rya mpura numva nyine ntisanzuye urawigunze none ufite igikomere Yanagana, Yanahu and Javirans, Yanagana, you could be. I'm going to be. Of course, Coco Nagaquik, 199 joins the Gavan Divana to get you an inning at Jura, a shooting, and she had a cop Jaran Dimis. Yes, and Jeff, Makinian, it under Tunza is a social going to catch me. Glad to meet the fetters. Ntabwo mbizi kuko nzaba ndi gukora graduation wenda muzabikorera rimwe ubwo muzafatiye anniversaire ubwo nzayikorera muri graduation imana niba yambaye amafaranga ariko nubwo ubivuzeho gatoya hari ibintu ngarukaho n'ubundi ati izina ryanjye uko nari niteze nzakundwa ntabwo ariko nakunzwe ibyarankasira ikindi kintu wenda nakoresheje terminology itari nziza ntabwo byankasiriye gusa nyine ntabwo byambere nabigizemo amahirwe ya kuko niba witwa mukunde of course kumva ngo mba gukundwa ariko njyewe nyine ntabwo nigize nkundwa nk'uko bikwiriye asi ni ryari umuntu wa mbere akubwiye ko agukunda umva urabyumvishe ko ayiwe nse ni ndera ntabwo mbyibuka ntabwo mbyibuka ubu nabwiye ko ankunda rwose ibyo simbyibuka ntabwo mbyibuka pe ubu nta kope ufite ibyo ngibyo se ibyo umuntu ufite imyaka nk'iyi ntabwo namubura ariko ntabwo nibuka nyine ngo ukundanye ntabikubwiye nyine yarabimbwiye ariko se ndi kuvuga ntabwo ndi kuvuga urukundo rw'abasheri n'abashusho ndi kuvuga urukundo rusange nyine imana se rw'abantu nyine kwakundi abantu bagukunda ukabuzi ko ufite aba friend bagukunda nyine nibyo ndi kuvuga ngiye ndivugira none urukundo rw'urubenguka rukundo rw'urubengukano se ngiye natangiye gukundana ndangije secondaire nibwo natangiye ariko nyine nabwo nari ntarabizamo neza kuko ngiye navuze ko nzakundana ariko mfite gahunda yo kuba nashaka rero n'ubuvuga ngo rero umuntu wambwiye ko ankunda ababimbwiye ni benshi kera ngo dukundane ariko nkabyanga kuko numvaga nashaka gukundana ariko ntabwo nakivuga ngo ninde kuko nabibwiye n'abantu benshi none se ubukundanye nande ubungubu muzamubona igihe rikigera ntabwo ndamutangaza arahari narahari muzamubona imana iracyabiri mubona cyangwa ejo bundi kuri anniversaire ntago mbizi muzazana igihuru akitwaye ntago mbizi niba azaba hari ntabyo nzi ntago ndishuba neza niba azaza pe ntago azaza ariko amushaka atazaza uri mu rwanda se ibyo aribyo byose azaba afite akazi kenshi tazaboneka kuri graduation yawe uwo muntu uramwizeye rico aya ijambo ry'imana yavuga ngo nyine ntitukizera abantu ijana ku ijana gusa ndamwizeye nyine ariko impamvu atazaboneka nzaba myize kuko azaba adahari umuntu yasize ati nyaboneka uzahambere uzinjyanire aya nawe hari nawe ibyo ntabwo ari big deal njye ntabwo ibyo njye bigira big deal aya ngenda umunyamahoro ntabwo umeze ibintu azirongaza inzahuri n'icyo urimo ntabwo nabigira big deal nyine ngo numve ngo kuba utazanye igihuru ngo kuba utampaye ibi n'ibi wapfi rwose icy'ingenzi ni uko aho nzahuri ukaba utambeshye nkaba ndi shuba yabyo ibyo biba bibaye aha ngira ngo rero wenda tunagaruke nyine mu kiganiro umuntu usanzwe utazi reco wakibwira umuntu gute kuri umuntu uteye gute usanzwe ngende umukobwa w'umukristo wabikuriyemo kinabirimo kandi udateganya kubivamo usanzwe nyine ngiye nkunda abantu kandi ndabakunda ngiye mba numva nyine nawe umunyakuri mba numva nyine nta nifuza gushwana n'umuntu niyo bibayeho nkashwana n'umuntu ndababara ahandi n'umunsi wose nshobora kwirirwa mbabaye nyine iyo mbonye nakubabaje cyangwa twavuganye nabi nanga guhemuka niyo mbona mfashe nk'umuhemu nyine numva byambangamiye cyane kugeza naho yaba ari we wambabaje nkaza nkagusaba imbabazi njye nuko nimbereye nyine mba numva nabana n'abantu nama mu mahoro nta bintu by'ibibazo cyane ko mba nzi ko
hano mu isi tuhafite igihe gitoya, nta mpamvu yo kuhaba mu bibazo. Mba nshaka nyine ko twibanira mu mahoro, gusa nibijya binkundira nyine kenshi ndabigerageza bikanga pe, ugasanga nyine nibigenze nk'uko mbyifuza. Nasenga Imana ngavuga ati Imana sanga umutima w'uyu muntu byibura bigende neza. Of course ndabikora ndabikora gerageza gukora ibyiza bikantanga imbere. Ndayizi ndayizi pe, ndetse no bawagerageje mba nagerageje, gusa nyine akenshi ntago bikunda kungenda ndera neza, ariko uko nshoboye kose ndabigerageza pe, kandi nzakomeza ngerageze, ntago nzacika intege. Tumeze nk'umuntu ubera muri Eden gute se ngiye ibyo nibera mu gahugu. Oya, ibibazo mbibamo nanabikuriyemo still nubu ndacyabirimo. Ese kuri gituma ari ikibazo mu kindi nyine ndi mu isi, turi mu isi. Jambo ry'Imana yavuga ngo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. So rero iyo uri mu isi egare kuri mu bibazo, kuko ntabwo waburi ibibazo. Ushobora kugira ibibazo ku ishuri, ushobora kugira ibibazo mu rugo, ushobora kugira ibibazo ku kazi, ushobora kugira ahantu hose wahugira ibibazo. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo nabikuriyemo, kuko ahantu hose njyewe nagiye mpura n'ibibazo, just ariko Imana ikama kubicamo amahoro. We ntabyo wigeze uteza se, birashoboka kuko no one is perfect. I'm not perfect, I'm not an angel at all. So bivuze ngo rero nanjye nshobora kuba mbiteza, ariko akenshi iyo mbiteje simba nabishakaga. Niyo nabimenye ko nabiteje gusaba imbabazi, gusa nyine mbona iyo no gusaba imbabazi aho nabiteje sinabimenye. Mbabarire rwose. Yego. Ati mubabarire abo yabiteje, ntibashe kugira gute kuba yabimenya, kuko burya ibyo umuntu ashobora gukora byo akabangamira abandi ni byinshi, ariko kugira ngo ubimenye biragoranye cyane. Utirondo umukobwa w'umukristo. Yenda umukobwa w'umukristo ndabihamye, kuko ngerageza uko nshoboye. Abantu bashaka kuba batabimbanaho nk'uko mbyiyumvamo, gusa njye mbyiyumvamo kuko mba nagerageje uko nshoboye kose mu ntege nkeya zanjye. Yego, basa ngenda umukristo nzahura ndi urayizi. Ndayizi ijana n'umunani. Ngendo umukristo nzahora ndiwe, mu bintu byose ngeze kugupfa. Ngendo umukristo wo mu mutima. Ariko ufite ijwi rero iyo ngiye ndwaye inkorora. Ntabwo mbizi, gusa nyine barabimbwira, ariko njyewe nyine ukuntu umuntu umeze ntabwo mba nshaka kubyishyiramo cyane kugira ngo bitankurira kwibona, kandi urabizi ko kwibona atari byiza, bishobora gutuma ukora ibintu. Ariko ubizi ntiwabikora. Oya, buriya kamere muntu ntabwo uyizi. Kamere muntu ari igiganza umwuka wera, ukaba wasanga wagendeye muri cya kintu wiyumvishije ko kikurimo, ugasanga noneho ukoze n'ibibi. So ngiye rero naho babimbwira ntabwo mbishyiraho umutima cyane, ahubwo mparanira kurushaho gukora ibyiza. Umukristo agira kamere. Mu Bakorinto, mu Bagalatiya bagatanu umurongo wa 22 gutyo 19 kumanuka, harimo nyine umuntu wese agira kamere. Ahubwo kamere umuntu wese niba yigira, uhitamo kuyoborwa na kamere cyangwa ugahitamo kuyoborwa n'umwuka. Rero hari igihe urangara gato ugasanga umwuka nyine percentage ya kamere yaganje y'umwuka, ugasanga nyine nawe cya gice cya kamere kiragufashe, kuko nta muntu n'umwe ikiremwa muntu cyose kigira kamere, kiba gihari gisinziriye gifunguka ruko babishatse. Recho ngombwa ikintu gishobora kuzamura kamere yawe nk'urugero wenda just nk'umuntu yambeshyera andenganya, none mvugaho ibintu bibi numva nyine byatuma izina ry'Imana rigawa, nakubeshye pe, just I lose up. I can lose it nyine ugasanga nyine just ndababaye, ugasanga birambabaje. Nshobora nyine nkunda kuburana, nshobora kuburana nkubwira turambeshyera. Nyine urumva nyine just iyo umuntu ari kuburana n'igihe uduka bavuze cyane, nkatwe tugira ijwi rinini yari igihe uvuga nk'uri kuririmba, ugasanga nyine bibayeho nk'aho bigaragara nk'aho ari ugutongana. So ubwo rero wawe wazamuye kamere. Ariko bamuganiye ka tunabigaruka, wenda tukiri no kuri kamere, hari igihe ushobora kubona umuntu avuze ikintu utari witeze ukurikije uko umuzi. Bibaho. Ntukana n'icya kindi ngo gakizwe ijambo umuntu akahita yikanga. Wenda nshobora kukubwira nk'igikuta, birashoboka kuko ndi umuntu, ariko sinjya ntukana. Niyo ntukanye ntukana ngo uragakizwe, nicyo gitutsi nzi, nicyo nize n'abantu dukorana cyangwa twigana, nicyo nzi mbatuka. Nicyo gitutsi, ntago njya ntukana, ibyo byo Imana yarabindinze. Ariko sinavuga ko ntagira amakosa, kuko ntago ndi marayika. Ambwiye gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane nyinshi cyane urazikurikirana.
ejo bundi hari ikintu twabonye twumvishe twari twiteze ku muntu. Sinzi uburyo bari kubivuga, bari kugenda bifata mu buryo butandukanye. Turi kuvuga kuri kamere ukuntu ushobora kubona umuntu ukurikije uko umuzi, ukabona avuze ijambo utari witeze ko yavuga. Wowe gusa ngo rivuze uravuga ngo uragakizwa. Ya nicyo gitutsi niyiziho, by the way, si ukwigira umumarayika cyangwa iki, gusa nyine mu mikurire yanjye, mu mibereho yanjye, nkuriyo n'ababyeyi bandeze, nyine ababyeyi banjye tubana, ntago ikintu cyo gutukana Imana yarakindinze. Just kuko njyewe nakuze ndi umwana ukunda gusenga, nkurira mu nzu y'Imana, nkunda gusenga muri vakansi akenshi nkiga muri, kuko secondary yose nize boarding. Muri vakansi rero umwanya munini nabaga ndi mu gusenga, mu masengesho nsenga, nyine ibintu nk'ibyo. Ntabwo nigeze mbona umwanya wo kuba najya mu gakungu ngo mbe nakiga ibintu by'ibitutsi, nyine ibintu nk'ibyo rero byatumye ibintu byo gutukana bitambamo. Rero niyo mpamvu ntabwo nkunda ibintu by'ibitutsi rwose. Niba umuntu antutse barumva byandenze, nyine simba mbyiyumvisha, gusa bibaho, ariko ntabwo mbikunda, ntabwo bimbamo. Naho nabikunda ntibanza bitanzamo, ntabwo bimbamo. Ibyo bintu iracyasinziriye. Nkunda umbwiye rero ukurikirana imbuga nkoranyambaga, ujya ukurikirana ibintu by'abamizi cyane. Ndabikurikirana, si 100%, ariko uko ngerageje ndabikurikirana cyane, ko kubera kwiga no gushaka ibiraka kenshi mba mpuze, ariko iyo mbonye umwanya nyine ndabikurikirana, nko kuri Twitter, Instagram, nkarebamo by'ingenzi. Just abo mfata nk'aba role models, abo nakigiraho ikintu nkaba nabireba. Role model, ni benshi nyine, gusa Jerry ndamukunda kuko mu bamisi babayeho. Mutesi Jerry nyamara arakora pe, kuko mu bamisi bose babayeho ari mu bamisi bakivugwa kugeza n'ubu ngubu rwose. Ubona nyine afite agikomeje, akunze poste yiwe yagize nubwo yarangije muri Miss Rwanda, aracyazamo mu bikorwa byinshi akiri muri manda. Yavuze se ngo aba gushaka abagabo ngo ni iki? Nawe ni kamere yari yamuganje. Birashoboka ko yari yahuye n'umuntu wamubabaje, ya kamere ikaganza umwuka nyine. No one is perfect. Ariko ntarashaka kuvuga ngo abagabo harijya kubera inyana y'iki n'iki, ntabwo arashaka ngo. Ntakubeshye, nanjye ndi mu bantu rimwe na rimwe bajya bibaza ku bagabo, ntabwo namurenganye. Birashoboka ko hari nk'umuvandimwe cyangwa inshuti yiwe yabonye, yari azi ko nyine agiye kubaka urugo rwiza, bitewe n'uko yari amuzi, uba umugabo akamubabaza. Atari uko abagabo bose ariko bameze, ariko ku bw'uwo mugabo bikaba byaramuteye kuvuga ririya jambo. Yes, narayikurikiranye nyine, bamuhaye just bagiye bateraho comment nyinshi, baramutukagura n'ibiki byose, bagenda bagera naho nyine bashushanya isura yiwe n'imbwa. Ndabizi ariko njyewe ntago nabitinzeho cyane, kuko nzi ko hari igihe umuntu ajya roasting up nyine akaba yarakara cyangwa yababazwa n'ikintu bigatuma avuga ibintu atatekerejeho neza ko biri bugire bad effect nyuma. Njye ni uko mbitekereza. Baramubwiye ati saba abagabo bose imbabazi, gire gute ibyo bivuga hiki? Gusaba imbabazi birakwiriye, ko ijambo ry'Imana yavuga ngo duce bugufi kandi dusaba imbabazi, birakwiriye kuko nyine urumva yarabivuze. Abantu benshi bitewe na poste afite, kuko ari umukobwa usa naho ahagarariye abandi mu gihugu, ntiyagakwiye kubivuga bitewe n'uwo ari we. Ariko nk'umuntu tumugarukire, twibuke ko no one is perfect. Nta muntu udakoze, ntabwo abyemera, ariko yagakwiye kubyemera, yagakwiye guca bugufi. Nyine umugabo birashoboka, ariko ntabwo aba inyana y'imbwa, ahubwo arakunanira. Yarakwiye kuvuga ati hari igihe ushaka umugabo akakunanira, ntabwo yarakwiye kuvuga ko aba inyana y'imbwa. Urumva inyana y'imbwa biri imfomo, ntabwo bikwiriye. Just nk'umuntu w'umukristo mvugishije ukuri, ntibikwiriye. Ariko nanone mwibuke ko atari marayika, mugarukire muvuga ati wenda yarateshutse. Ariko mwe kubitindaho ngo mubigire big deal, musange nyine image yiwe irangiritse, mwikirengagize ibyiza yakoze, byinshi byinshi yakoze, ngo mwibuke ibi. Ikindi cya kabiri, reka byaje bishoriranye, ubona yarafite invitation ya Kayinera Ugaba, uriya muhungu wa Perezida Museveni, isabukuru y'amutima ya rwose, nakubwije ko Miss Jolly yazaba hano, none yamuhakanye ati nshobora kuza cyangwa sinzi, kandi abivuga kuri Twitter, amusubiza kuri Twitter. Yasubiza mu buryo buri direct message cyangwa inbox ye.
Njye uko mbyumva buri impamvu yamuhakaniye nuko hari impamvu ashaka kuba yarahuye n'imbogamizi kuko hari igihe uba wijeje umuntu kuri buboneke ariko hakaba impamvu iri prive yatuma habaho impinduka. Njye ntago namujajinga bitewe n'impamvu yamusobanuriye ko birashoboka ko ari impamvu yaba yaramusobanuriye ko atazaboneka ikaba yumvikana. Kuko rero ari guca muri iyo ntuza muri icyo kibazo cy'ibyo yavuze abantu benshi bakaba bari kumutindaho cyane ntago bivuze yuko kuba yarahakanye bidasanzwe bibaho. Ngo ari yemera ngo ni kirumva niba wenda yara ntabwo yakabaye musubiza message ngo ishyire kuri Twitter yuko wenda ashobora kutaboneka cyakazaza ubutaha yari gucini box akayivuga ariko nanone mu byibuke buriya kuba urabona zira comment ariko akira z'abantu benshi byatuma nabyo nyina agira pressure yazamutse mu nyine urumva niba wagakwiye kubera abandi urugero ukaba wavuze ikintu nyine kikaba cyabangamiye abantu benshi bakaba buri wese ariko kubwira yo yiboneye hari giye bikuvanga umva nyine birakuvanze bigatuma nyine usa naho wiheza ukajya mu gahuge ni mwiyo sante rero byanashaka umuntu nguriye abafite abajyanama ya abajyanama yaba bafite yego ariko nanone nta kuba ufite umujyanama ntago bivuze ko ibyo akubwiye inama kugira ihita ikujyamo muri wowe ngo uyifeelinge just relaxing wumve kutuje bisaba igihe akeneye igihe nawe rero madawa ndabizi ntamuvuga nabi nyine no. Oya no one is perfect. Nta muntu udakose. Kuba umuntu yagukosereza cyangwa akagukorera ibintu bibi ntibivuze ko wirengagiza ibyiza yagukoreye yakoze byose. Ngo ufate cyakindi yasura mbigaragaya kukanya ngo bari yuhereza agaciro. Abantu benshi nabonye bahereza agaciro bibi bakirengagiza ibyiza byinshi umuntu yakoze. Kandi mu byukuri nge ni umuntu ampemuki mpereza agaciro cyiza yigeze kunkorera. Ikindi sinkibagirwa nkigiraho kikampisomo ariko nawe ntibivuge ko mpora mubona muri yasura y'ikibi ahubwo nkabona ko hari n'ibyiza yakoze yego ikintu cy'umuntu yagukora wenda tuvuge n'inshuti yawe mukundana mvuge muteganya kubana akagukora ikintu kibi ko buse cyatuma umwanga n'ikigi cyatuma umwanga mu buzima nanga gucitinga nanga umuntu wacitinga nanjye nkuko ntabikora sinshaka gucitinga sinjya ntendeka niba mfite umwe ndamufite niba numva ntamushaka ndamusezerera nanga umuntu wancitinga seriously mbimenye ko ncitinga umukristo ndi watanga imbabazi namubabarira mu gihe ari guca bugufa akansaba imbabazi ariko mufashe akabihakana ntabyemere twabirangiza ariko abyemeye akansaba imbabazi it's fine namubabarira no ariko ubabarira none se ngamubwira wowe wabigenza umuntu wamufatiye mu cyaha ntakemera umuntu yatakemera biba bivuze ngagiye gukomeza namubabarira kuko nanjye byambaho hoye ikibazo rero umuntu yatemera icyako yagikoze aba afite umutima wo kugikomeza none kandi icyo cyose bahita bumva ikintu kimwe umuhereza umwanya wamuhereza umwanya akabitekerezaho byaterwa nuko umubona nyine ubona ahubwo tuvuge niba bibaye nko mu kwa kane muri kwa kane ukamuhereza kugeza mu kwa gatandatu ukabona nta mpinduka still n'ubundi aracyafite umujinya ntaracica bugufi ngo abe yagusaba imbabazi cyangwa iki why not aho kugira ngo azakubangamira ubuzima bwawe bwose imana wabugize amahirwe imukweretse hakiri kare kubera icyo utagenda ukamubwira turazi n'ibindi ubwo nifuzaga umu life partner nifuzaga si wowe please reka tubisoze as long as utemera ko wakoze ikosa ni ibyo nyine mu mahoro aho kugira ngo uzabihuremerewe n'umutima just in case no muri future mwaza abana ukazajya umukeka kakigucheating oya ibyo ntago bikwiriye ibyo ngibyo bivuze nda mu gihe cya fiancé cyangwa muri gukundana ubwo mwaramaze kubana noneho twaramaze kubana of course urumva nyine oya raga divorce rigabura raga n'umwanzuro ukomeye ntago wapfa gufata divorce kuko muri divorce ugomba kureba ku mpande zose tuvuge niba mwarabyaranye ukwiye kureba ku ruhande rw'abana nago wirebaho gusa ureba kubana kareba ku miryango yiwe kareba ku yanyu effect bizagira ese izi effect nzashobora kuzihandlinga ku buryo nta numwe uzaba victim wabona nyine ukabyigaho ntago nagakantu kamwe ariko katuma ukora divorce buriya nuko nyine abantu benshi batabimenya umuntu ajya gufata umwanzuro wo gukora divorce ari ibintu byabaye several times bibi bikageraho yumva noneho just he's almost busting akavuga ati nyine burazi n'ibindi aho kugira ngo mpfe reka mfate uyu mwanzuro nubwo mbabaje nubwo ugwaye ariko reka nkufate ya kuko ntago nibaza ko akantu kamwe gusa katuma ukora divorce uramutse uri umuntu uri serious ya niko mbyumva kuko kwihangana gutera kunesha kandi nta n'umwe utahinduka icy'ingenzi ni ugusenga naho yaba gucitinga ukabibona akazana n'indaya ushaka kubyihanganira bitewe n'icyo ushaka
wabyihanganira ibintu bikazera wabyihanganira icyo wakora nge nk'umukristo najya ahandi nyine nk'ikinga nkasenga uvuga ati Imana wahind ya nabisengera nkamusengera Imana iramuhindura yamuhindura birashoboka icyo usabwa no kumwerera imbuto oya oya ntago bikwiriye oya uwo ntago yaba ari umukristo nyakuri buriye umugabo wawe niba gucitinga nawe ukamuhimisha kumucitinga mwese muba muri kimwe umurushije ikize ahubwo niba gucitinga reka gucitinga ubimenye naza umufate neza umuheke ya just umwiteho niba ari no kurira ugende mu cyumba hatareburire ubyereke imana yawe igihe nigikwiriye nabona nta cyahindutse ugakomeza kumufata neza azagera kugarukira ndikumva afite amahirwe uriya mutipe nje niko mbyumva n'ukuri kuko ntago icyaha gikosorwa n'ikindi icyaha gikosorwa n'ingeso nziza nibyo niho umuntu aguhemukiye gerageza kumukorera ibyiza ibyo byiza nabibona bizamugukururira agaruke utanamugaruye natagaruka wihangana natagaruka wihangana ubwo nyine imana imana ibifite undi zaguhereza ubwo ngo ntagabaru wawe ntagabaru wawe ejo mberuka wiga bimeze bite se amasomo yageze nsigaje isomo rimwe na defense hagati mu kwa gatanu no mu kwa gatandatu ubyaciyemo kabiri cyangwa urabo yarangije ndabanyarangije ndateganya gukomeza ndifuza kubanza kwiga CTA then nkajya nakiga masters ese mberuka ibintu byo kwiga ubifatanya n'ubuhanzi urimba indirimbo sinzi n'ibindi ndirimbo barazihoreye niba yarahereze mu mashuri ntabwo mbizi oya kwiga ndakomeje byose n'ubuhanzi ndakomeje ubuhanzi bwo nzabukora mpaka mpfuye ntakizampagarika nimubonana natinze gusohora indirimbo oya nge ndiyemeza kuko reka nkubwire ikintu namaze kubona iyo ugize kugambirira ku Imana iragushyigikira iragushyigikira ititaye ku byo waba uri guca mu byose n'imbogamizi waba uhura nazo as long as muri wowe ufite self determination y'ikintu runaka Imana iragushyigikira yes of course niana wandi ubukecuru nzakomeza ndirimbe kabone naho natinda nkamara umwaka cyangwa ibiri ntasohora indirimbo ubwo hazaba hari ubushobozi nabuze cyangwa hari iyindi mpamvu ariko ntibizaba bivuze ko nabiretse nzongera mbikore ubu muri studio harimo ebyiri maze kuri YouTube channel hariho enye urebye ubwo n'esheshatu n'esheshatu ariko iziri hanze n'enye zose ndazikunda ariko ukurikije wenda se feedback zaje umaze kuzishyira hanze ukarenye yakoze ku mitima abantu ni abenshi majority y'abanyarwanda bakunze iriya biti bikomangoma kuko ivuga just ku buzima cyane ko iriya ari nka hari true story nayihanze just bitewe na situation nari ndimo mvuga imana nubwo nakizemo kuzimiza sinkiremo ubuhamya bwose ariko it was true story of my life. Amatsiko yo kumva ho gato. Niyo rero just urumva nyine nk'umuhanzi yihimbye ibintu biri reality abantu babara. Yeah, of course. Yeah. Like that. Ubuzima narindimo karibu ngoye cyane. Nabaza Imana yo mwishuru yumva gusenga kwanjye. Imana yaramumurishe impa kubwakira. Banako nakibaho imana itakemeye ubuzima narindimo karibu ngoye cyane nabaza imana yo mwishuru yumva gusenga kwanjye imana yaramumurishe imakubwakira banako nakibaho imana itakemeye nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukene nyuma yo kwangwa n'abantu nyuma yo kugeragezwa imana ikura ku cyavu cazanya n'ibikomangoma imana ikura ku cyavu cazanya n'ibikomangoma nyuma y'ubuzima nyuma y'ubukeneye nyuma yo kwangwa n'abantu nyuma yo kugeragezwa imana ikura ku cyavu cazanya n'ibikomangoma imana ikura ku cyavu cazanya n'ibikomangoma ijwi ryiza cyane imana yagukoreye byatumye uririmba iriya ndirimbo ni byinshi cyane kuko hari ibintu nkiri umwana nk'uko nababwiye nkisenga
hari ibintu nte expectingaga ko byambaho imana yakemera ko bimbaho ariko natunguye no kubona bimbaye yo nyine yeah ariko mbona ko nyuma y'ubuzima nyine nyuma y'ibyo byose nanyuzemo nyuma y'ibyo byose imana igibasha gukura ku cyavu hari igihe imana ihindura ubuzima just ikemera kuca mu bikomeye ukabinyuramo ukibaza n'ibigihe bizarangirira ukageza naho usenga ugasaba imana urupfu kuko icyo gihe nakigezemo mfata umwanya ngiye gusenga nsaba imana ngo inyure Yes. I was in secondary school nari nkiri umwana pe na imfite 10 ningahe gusa nyine hari situation mu rugo twari turi gucamo ikomeye kuko nari n'imfura nyine urumva ni nkaho nari mbyikoreye birambabaza bigera naho nisabira gupfa just kuko nabonaga nta kintu cyo gukora ndavuga ati mana wambabariye basi nkipfira ko giye kubabara muri Isimbi hazi ariko imana ntiyabyemera ijambo yansubije nageze mu nzira yarambiye ngo mu nzira yange saho gupfira barahakirira njye jambo yambwiye iyo situation iko numva yari ikaze cyane kuko iyo situation twayimazemo imyaka 10 kandi nyine byari bigoye ariko imana yaritamuriye uko byagero ngahita mbana no maso birahindutse yeah ni igikomere of course nkuko wabivuze mfite igikomere ariko imana igenda icyomora pore cyane ko nyine nyuma yaho itita ntitaye kuri ibyo nanyuzemo imana yagiyereka uko bitewe n'iyo situation twari turimo ntabwo nari bwige cyangwa ngo abavandimwe bige ariko imana yagiye inshira inzira nyine atari ukuvuga ngo mfite abaterankunga cyangwa banyishyirira igakoresha imbaraga zanjye nyine ikanshira inzira nkabona ibiraka nkabona mfashije ababyeyi nabo mu bihe bari barimo bitaboroheye bagaca inzira nyine imana igaca inzira bakanyishyurira nanjye nabona nkongera gutyo nyine mbona nyine ndangije secondaire bigoranya nigeze najyaga kwigashize nk'amezi abiri bigoranya bitewe n'iyo situation ariko imana ica inzira ndiga bikomeye bigoranye ariko ndarangiza si nibyo gusa mbona nyine Justin na wasohotse kuri list y'ababonye kuba bajya muri kaminuza ngi butare namaze no kwishyura n'udufaranga nari narakoreye ikintu ngezeyo ntibyakunda ko mbona Bruce kuko twari turi mu kiciro cy'ubudehe cya gatatu nibwo byari bikiza bikaze ubwo birarangira ndavuga ati imana we nifuzaga kwiga kaminuza none ndabona byanze ubwo nta bushobozi bwo kunyishyira kaminuza bafite asigaye nyine nubwo wabyumbwira ko nziga kaminuza ndabona nta nzira ikintu nakoze naragarutse urumva mfite igikomere nyine kuba wari uzi ko ugiye kwiga n'akazi kikiraka nari mfite n'agasezeye birancanga nyine numva isibaye nk'aho inyikaragiyeho iyo ndirimbo ndakeka iyo situation nayihimbye ndi muri iyo situation urumva nyine urumva yuri mu bihe nk'ibyo bigoranye n'inshuti zigushiraho abantu ugasanga batangiye kuguha akato ugasanga nyine usigaye uri wenyine icyo nari nsigariyeho no kujya mu nzu y'imana nkasenga imana iza kunshira inzira ngenda mbona ibirakanza no gufata umwanzuro wo kwirihira kaminuza mbona bigoye bitewe n'amafaranga nakiraga umushahara wari mukeya kaminuza ya kigali biziriha amafaranga hafi 700 nkibaza aho nzayakura ndavuga ati mana we ubwo ko nziga kaminuza birangira mfite kwishyurira 100% nta muterankunga nta kinyeneye imyenda nkene no kuba nafasha abavandimwe wenda tumwe na tumwe tw'ingenzi bari bakiri kwiga bose ati mana ibi bintu koko bizashoboka ariko n'ukuri ndashimira imana ko yamfashije nkishyira kaminuza si nibyo gusa nayisabye amafaranga yo kwishyira kaminuza inkora siripize imana yo gusohora amavideo y'indirimbo nta kuvuga ngo namuterankunga atari uko impaye umuterankunga cyangwa iki yampaye n'ubushobozi bwo kwishyira ibaza indirimbo enye zose nasohoye kwishyiramo nira nikoreye muri kameroni urumva nyine imana nayisabye bikeya imereza ibirenze ibyo nayisabye rero niyo mpamvu nyine byanshimishije nkurikije situasiyo wanyuze mu byumvikane yuko hari aho wageze ufata inshingano ukiri mutoya njyewe se njyewe ubundi inshingano nazitangiye ndi mutoya ko niga na primeri abantu benshi mbe muri karitsiye ntabwo bari bazi ko niga kuko akenshi nabaga ndi gucururiza mu rugo mvuga ngo rero njyewe natangiye inshingano nkiri mutoya nkiga nacuruza primeri nkacuruza nkajya kwiga primeri nayirangije nubwo iwacu ari Kigali ariko nayirangije nta zetide icyo ari cyo sinigeze nkora etide kuko nabaga ndi gucuruza kuko mu rugo bose papa ni umubizinesimani mama nuko ni ibigo buzima twakuriyemo ba rero ni njyewe basigaragaho kuko abandi bari batoye unkurikira harimo disanse y'imyaka 5 urumva bari batoye just urumva amahirwe nagize nuko nagiye muri boarding nabwo bihuriraho duhita tujya muri ya situation nabwo binsaba ko ngomba kuza muri vacance ngashaka ibiraka kugira ngo ngire ikintu runaka nanjye nifashe yeah so rero ntago inshingano nazitangiye kera kandi biranshimisha kuko nibyo byangize uwo ndiwe yeah nibyo byangize uwo ndiwe kugeza n'ubu byanyigishije kuba umuntu uri independent apana dependent to someone
rero nuvuga ngo niyo mpamvu nakubwiye ngiye biroroshye kuvana nanjye just kuko mu buzima bwanjye ikintu mbaye bitena situation nakuriyemo mba numva icyo nashoboye kuki yasingishoboye ahubwo yitega ku muntu imana imumpaye akakima it's okay akatana mumpaye naho nawo mufite ntayibwirize it's fine ntago mu judging kuko menyereho kwirwana yeah aha uravuga ati rero umugandi ndanashimira imana yamfashe muri yo situation kamba kwirira kaminuza ariko nazandirimba za amavideo nkazikora kugeza nawo fata rutemekire rujya muri Cameroon kiranga ndirimba nayo audio gusa Cameroon video twayikoreye hombi mu Rwanda na muri Cameroon ya kuko narayebye mbona amatike sinayabona kuko nayo ndi no kwiga turi no muri lockdown muri corona ati rero amatike sinayabona nkeneye kwishyura minervare n'amafaranga nayikoresheje nayo nari mfite kuri konte ndi guteganya kuzayishyura school fees kuko nabonaga turi kwiga online navuga ati sinahita nishyura ikanya koresha asigaye imana izishakira igitambo n'ubu niri muri mawa ndi gukora kuko ibyo nari ndi gukora byose byari biri mu muhigo nahize navuze ko ntazikunde kuko imana ari inshoboza kwishyura minervare ntago nari bureke no muri mawa bitewe n'impano yampaye by'ubuhanzi byo kuririmba bikunda ndabikunda cyane ariko kugeza naho naho buriya sukuva sinkiri umukobwa mbonye umugabo nshaka akazambaza ibintu ambuza ibintu byo ambwira ko atazankigikira mu bintu by'ubuhanzi buriya sinamwemera ntago namwemera kuko just ni ibintu bindimo kandi mikora mbikunze atari uvuga ngo ni inyungu zindi runaka nkurikiye kuko bindimo kuko numva ari ishaje zanjye ni nkaho ari wo murimo imana yanzaniye kuri iyi si ngomba kuwukora kugeza igihe nzayivira kane ko numugabo nawo gushaka password ari uko yaza shyikira indirimbo ah agomba kubimenya nyine si it's not ntaga ritegeko kuko nayo ngi bwanye nzakora kugira ngo ni nayo mpamvu nabanjije navuze ati sinashaka ntararangiza kwiga kugira ngo byibura nza mfite wenda professional runaka mbarizwamo kubyo NKS integanya ati nubwo bidakunda uyu munsi ariko nashakira nkazabona amafaranga si integanye kari uzampereza amafaranga yo gusohora indirimbo ngi bwanye nzahishakira nzayishakira kandi n'inshingano zo mu rugo nzikore iya byibura apfa kuba nsigishye niba nafashe amafaranga nkaba nagiye gusohora indirimbo ntabigire big deal ngo usange nyine ngo rwahiye nyine zaraye zishya ibyo ni byo ntashaka iriya ndirimbo narayumvishe kiriya kirimi wabashije kukiga kugira ubusore mu ndirimbo uko bimeze iriya ndirimbo ni njye wayanditse gusa narayanditse urumva iyo mugiye gukora collab urabahereza nabo bagashyiramo idea zabo nareye ibahaye bashyiramo idea zabo nabo bashyiramo ne biriya iriya ndirimbo gamtsimo nibo bagashyizemo gusa barabinsobanuriye gamtsimo bivuga ngo mana ba nyine ngo mfasha gamtsimo nivuga ngo mfasha baba mana yomf bivuga ngo nyine just papa baba ni papa then yomfu ni imana mfasha mana mfasha data nuvuga ngo nyine ni ikirimi kiwabo ni ibyo ngibyo gamtsimu baba yomfu gamtsimu baba yomfu mfasha data mfasha mana gamtsimu baba yomfu gamtsimu baba yomfu gamtsimu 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 baba yomfu help me father help me god nibyo ngikurikirana cyane barankurikiranye sinigeze gikora kuri family tv se sinigeze kuza yari yo agafatiye ndagufashe gamtsimu baba yemfu nibyo nyine nange irumva byabanje ku challenginga kuko bampaye ka lyrics kiko kibyo bongeyemo just standard fata initiative yo kubabaza se gamtsimu baba yemfu bisobanura iki then banambwira binyandikira mu cyongereza kuko ni cyongereza dukoresha tuvugana nabo muri Cameroon muri rinde ariko muri muri mu bwoko buvuga icyongereza kuko urabizi muri Cameroon 50% ivuga français indi 50% ikavuga icyongereza rero bari twakoranye bo nabo nabavuga icyongereza ndirimo se kandi ko naziri kugwira ahubwo urateganya iki ngende gutegura launch uko bizi itariki 25 z'ukwa gatandatu mfite ku launching album ya nibyo ntegura 20 25 z'ukwa gatandatu azaba ari kwa gatandatu asigaye kwezi n'imisaga byo kuronchenga rubumo ko nabonye ko ari nk'ubukwe imeze ndakugeza ubu mfite bije ya miliyoni 2 reka igitangaje nta n'ibihumbi 500 mfite ariko ndacyari gukora cyane no gusenga cyakabatera nkunga cyaka nyine n'ubantu
ubuzima bwanjye byarangoye nkuko nabikubwiye sinkunda gusaba ariko hari igihe ubona ukabona birakurenze mu by'ukuri kugeza ubu noneho byakaze umva ni umurimo w'Imana ariko kubw'ifuhe ry'umurimo w'Imana mfite rwose ndi kwegera buri muntu wese uwo nzegera ntibizamutungure ndifuza ko abantu bamubufasha pe kuko ni umuhigo nahigiye Imana ne narahigiye Imana ko ntazigera sinzambara ikanzu ya graduation nanjye narayigurira umuhigo kuko tuzagraduatinga mu kwa 12 niyo mpamvu Imana wabizanye imbere 6 nabizanye imbere kugira kuko ne narabwiye nke siniyumvishaga ko narangiza kaminuza mu by'ukuri kuko nararebaga nkabona ababyeyi ntibanyishyurira nange ubwange ubushobozi mfite ntibwanyishyurira ariko ndavuga ati Imana nimbona nyirangije kugeza ubu narangije kwishyura kaminuza igisigaye n'ibihumbi 50 gikanzu kandi ayo ntago nzayabura mu kwa 12 nzaba narayabonye rero nuvuga ngo naravuze ngo terero niba Imana inshoboje njyewe impamvu iyo iri album nayise umusozi wa Sinai Sinai Mountain nayise umusozi wa Sinai urabize umusozi wa Sinai niwo Mose yajyaga azamuka akajya gusenga igihe bari bari mu butayu bavuye muri Egiputa akajya gutabaza Imana uwo musozi wa Sinai vangiye album impamvu nayise uko ni hahandi najyaga njya kwikinga nabuze minerivari nkasenga ati Imana we minerivari noneho yabuze ni hahandi najyaga kwikinga nabuze nyine imyambaro nabuze ibintu byose nyine nkuko nabiciyemo bigoranye ihura n'ubuhamya bwanjye niyo mpamvu rero kuri uwo musozi wa Sinai niho naboneye Imana niyo mpamvu nahisemo gushimira Imana nyitiriye uwo musozi wa Sinai ibintu birakomeye no nongezaho nanjye nitabaza inshuti n'abavandimwe ni birakomengezaho nitabaza inshuti n'umurimo w'Imana nimwe buri munyarwanda nyumva kubwo umurimo w'Imana sindamunkeneye si ibindi byose no umurimo w'Imana bigire mu ruhare nawe umfashe tuvuga Imana twamamaze ubutumwa bw'Imana uburo biteguye gute abo watumiye abo muri kamera nabo bazaza imeze muri kamera none nabatumiye gusa ntago barambira niba bazaza kuko bizitikene nyinshi biragoranye sa kunkigikira ko barankigikira ariko kuza ko ntago ndishobora niba bazaza abandi tuzaba turi kumwe ndi kugerageza gutumira abo twaravuganye hazaba harimo umuhanzi Teo bose babireba hazaba harimo Giselle Precious hazaba harimo bande yanjye nanjye tuzarimba live tuzanakora live recording hazaba harimo korari Horeb ya Kimihurura kuko tuzakora Kimihurura RDPR nanze kujya muri sari ihenze kuko nago nabona ubushobozi gusa niba wumva ufite ubuhate uko wampindurira nta kibazo niba wumva wanyishyirira sare ntari ibi ari n'umukiri uri aho wifite hotel uvuga atariko njye uzaze twayihesha umugisha umva igini rigafa tukahasengera abakiriya bakiyongera uramutse ubyemeye ariko kugeza ubu bitewe n'ubushobozi kuko bitewe n'ubushobozi nzi mfite cyangwa nabona nakoze bije bitewe nanze kwipasa muremure birenze nubwo nipashije muremure kuko miliyoni ebyiri ntazo mfite ariko zo nyine ndumva biroroshye ko Imana yazitanga kurenza uko nakipasa kujya gukorera harabari bari kumbwira ngo njye gukorera muri arena nagira ati arena kwizera kurarema ariko arena ntago watanga ronshi ya mbere mu by'ukuri niyo ya mbere kuva natangira guhanga ngo mvuge ngo nipashije cyizera ufite yuko byakunda byashoboka birashoboka nta kinanira Imana ariko nanone nta muntu nzi yo muri arena usanze nka Bruce Melody kare umuhanzi mugenzi wa Mugrati kare brand ambassador wa hano wandemeye nago turahura nawe mbeshi cyakora duhuye akabyemera n'ose ko ntarasohora invitation nahita mbihindura ubwo nyine cyane ariko mana we naba ndi kurota nabyemera bisohoye gusa nyine naba binyemereye nahabyaza umusaruro imva igini ryapfa koko kasengera nabanga ibyizerega nuko abibura ariko nanone mu gihe ibyiza bitaraza ubuzi ko biri imbere uharanira gukoresha ibyo ufite kwizera kurarema mu izina rya Yesu nibyo uri gusenga gute se uri gutumira gute kugira ngo nizo miliyoni ebyiri ziboneke nyine kugira ngo ibintu bizagende neza kuko ndabizi cyane bino bintu byo kuronshinga nagiye mbibamo cyane ugasanga umuntu yataye umutwe nk'umuntu ugiye kurongora cyangwa kurongorwa nanjye nyine busi nsigaye nsinzira amasaha make ashoboka kuko naratekereje ndavuga ati se nk'umuntu w'umunyeshuri miliyoni ebyiri sinazibona kuko sindanazitunga nkubeshye se amafaranga benshi natunze ni ibihumbi nka 500 nabwo yarabagarayo ndi bwishyura ishuri ubu narayabitse kugira ngo nyine ntishyure ishuri iyi nizirika rero nuvuga ngo rero impamvu nateguye bikagera muri izo miliyoni navuze ati rero abashuti banjye bose abo tuziranye aba banyarwanda b'abazungu baba nyine abo baturuka mu bihugu bitandukanye uwo nzi wese ufite business ikintu nzakoresha sindishuba kuko ntago nzi niba bazanyemerera ko ndizeye nagerageje kuvuga ko nabegera nkasa n'ubamamariza ibikorwa
nkakuno naje mu kiganiro cyangwa nkashaka abanyamakuru benshi tuziranye nkavuga ati reka mbamamarize no ku mafraya yanjye yose nzakora kuri social media zanjye zose nkaba nakwamamariza igikorwa nkakwamamariza ariko nawe ukanyemera ukanshyigikira muri launch nuko nabitekereje navuze ati nzegera abantu bose tuziranye n'abandi tutaziranye bakemera ko nabibakorera mbamamarize nge rwose kwamamariza kwamamaza mbifitemo impano ndabizi nabikora pe mbyo ngiri ikizere nge nabikora nibyo wabwira byose nabikora pfa kuba bidahamanye n'ubukristo nabikora ariko nkabona amafaranga nkayashora mu murimo w'Imana igiterane kikazagenda neza nuko nabitekereje nkoze ku mutima ntabwo narimperutse kubona umuntu ufite ishyaka umuntu nyine n'ukuri pe mfite ibibazo byinshi nagakoreza nkakemura ibyo bibazo ariko narayebye navuga ati ibibazo byo mwese ntibizarangira ariko umurimo w'Imana nimpfa uzaburangiye kuri njyewe ikamba nze gukore ko gukora n'uyu munsi ejo ntago arahanjye abantu bafite ishyaka ry'umurimo w'Imana nk'abantu mbaheruka kera nakora buri kimwe cyose kubw'umurimo w'Imana nkabona amafaranga nkayashora gukora pfa kuba atari icyaha nge nagikora n'ushaka uzampamagara ngo ukorere ubukiri n'unyihera amafaranga rero nshigende neza it's okay icyo uzampamagara cyose nkagikora pfa kuba atari icyaha nzakigukorera unyihera amafaranga nge sinkunda ibintu by'ubuntu ariko nkunda gukora nkabona amafaranga kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro yego icyo ni cyane rero ko muri yo gisi twe turahari tuzanabikurikirana umunsi ku munsi ko zawe imeze ndabizi tubize kuri umuntu wanjye ndabizi rwose cyane ko ndakwifuje nago uhamagaye ngo uzambiye ariko rudineta nubwo ubu nkwepfa kwepfa urabivuze bishyize hanze bishyize hanze nyine ngeze niyo ntago ndakabati nibyo ntagatangiye wagatangiye ni ukuri ndagushimiye cyane ko kuva natangira ronshuri mu bantu bateye step ya mbere muri social media ufana umuntu w'ingenzi cyane mu buzima umutima uriho nyaboneka namwe mudukurikiranye rwose mubyumvishe mudufashe kubw'umurimo w'Imana kubwo gushyikira umurimo w'Imana kandi nanjye ndagukunda cyane nayo mpamvu ntabyirengagije ngo mbirenze ngo hembe hagaciro tumushyikira umwana w'umukobwa avuga ati mbere y'ukora graduation ndifuza yuko na launching album ikajya hanze mbere y'ibindi byose byankoze ku mutima cyane buriya ntabwo wabyumva nakiyemeza nuko ndi kumva nta kintu nge byarabishishimuye gusa nyine imvugamizi ifite nuko nta bushobozi kugeza ubu mfite cyane kurumva nyine turi mu ma practice guhera ku itariki twakubera turi mu gihe cyo kwibuka twari twabaye tubiparitse ariko indirimbo iri muri studio yo nzasohora kuri album nitiri ya album yo iri muri studio twari recordinze kwa Leopold so baracyari kuyikoraho gusa nyine video ndi kwitegura naye natekereje ko Chris yize ariyo wabimfashamo ukankorera video twaranavuganye ategereje ko disohoka kugeza ubu ntago ndabona ubushobozi bwo kuba nakora video ariko ndi kwisunganya ubu sinkisiga kahenzera arahenze ngo ndabizi ariko Imana irahenze cyane henze kurushaho niyo mpamvu navuze ati nitaye ko nta bushobozi mfite ngomba kuyashaka tu Imana irayafite ngomba kuzajya nagasamenda mu izina rya Yesu nzamuteza imana ntagasamenda cyane rwose reka nibwirire nk'abantu ngabanza afite ibigo byitumanaho bwishingizi amakampani runaka ubu ngubu rwose vuze ati indirimbo amashusho ngiye kuyishyura iriya rogo izaba iriho kuri Afrimax harando za cyane rwose cyane pe cyane muri yo gisi nzayiboneho ee sinzayibone kuri ya flyer uzaba uri kuronje yego nibyo nshaka kandi ari byo nshaka nshaka ko nzasohora flyer nyine ziriho logo yizo companies zizaba zemeye kunshyigikira sinibyo gusa na buri kiganiro ngiye gukora mbere y'uko launchi nkaba nabikomozaho nkavuga n'ibikorwa bakora sina mbere ya launch na nyuma ya launch nzabipostinga mbizirikana ineza bangiriye yego nibyo nge sinkunda ibintu by'ubuntu pe nkunda kuba nagufasha nawe ukamfasha yego win-win nibyo win-win nibyo uri mu businessman rwose nkuko nanjye ndi businesswoman nibyo ni win-win rwose birumvikana rero ngira ngo wenda turimo tunasuza kino kiganiro kandi nanjye mvuga ngo Imana ikomeze gushyikira kuko burya nkunda kuvuga na bibiliya bivuga umuntu ufite ishyaka ry'ibyiza wese Imana iramushyigikira burya muri ishyaka ry'ibyiza Imana igushyigikira ariko Imana ikoresha abantu Imana ikoresha abantu of course yeah niyo mpamvu nanjye navuze ati ngomba ku approaching abantu yeah rero niki wabwira noneho abakunzi bawe bandi bagukurikirana umunsi ku munsi bakunze bihangano byawe bandifuza kuba gutera inkunga n'icyabwira muri kano kanya nka message icyo nababwira nuko mbakunda ndabakunda cyane kandi Imana ibakunda kurushaho ikindi nuko ntazabatenguha
hanza komeza ngerageze guharanira ibyiza kandi ni developer muri ngiyewe yaba mu mpano cyangwa mu buririmbyi nzagerageza gukora ibyiza aho muzabona ntarabikora nkuko mubyifuza wemere guca inbox kuri any social media nkoresha yaba wa ya yaba kuri WhatsApp ndayikoresha iri no kuri ra flyer yange nimero iriho ikindi nkoresha iriho kuri flyer hari flyer nasohoye okay nimero yange ya WhatsApp ni 0785 55 534 niyo nkoresha kuri WhatsApp cyane cyane naho mboneka kuko kenshi birakambona ikiraka mfite ndi gukora ubu ntago nemereye telefone just uranyandikira na va mu kazi nkaba nagusubiza kuko akenshi bampamagaye ntibambona naho ngaho wanyandikira kuri WhatsApp kuko mitanga usubiza ikindi ni kunyandikira kuri Facebook ndayikoresha cyane Instagram ndayikoresha naho nagusubiza ni rashere mukundi YouTube nayo mukurebaho indirimbo zanjye mugakora subscribe na share na like mukaba mwabisangiza abantu n'ikintu cyo n'igihe cyo kunshyigikira kandi nkwijeje ko nukigikira numugisha egare umugisha gushyigikira reca egare umugisha ko ibyo reca birasengiye kandi ahora bisengiye amen niko bimeze ayo nguko rero murabyumvishe reka dukore uyu murimo mwiza ushyigikira mugenzi wacu cyane ko ari umurimo w'Imana kandi urya ibyo ukoze ubikuye ku mutima burya Imana nayo iragushyigikira nubikora ubikuye ku mutima Imana izaguha umugisha ndetse kuvuga ati wenda nawe yagufasha ibi bikore kuko wumva yuko ari ngombwa ku mpamvu z'umurimo w'Imana niko nkunze kubona mu gihe cyo kwiyemeza n'abantu bitanga kubw'umurimo w'Imana nemeye iki ngiki ni kubw'umurimo w'Imana pe none se n'umundi ntago nshaka kuguramo imodoka sinshaka kuguramo ikanzu nziza ibyo byose ndabikeneye ariko sibyo nshaka icyo nshaka ni ukw'izina ry'Imana birashoboka ko haba hari umuntu uri muri situation nk'iyo narindimo yakumva izo ndirimbo yakumva nyine yabona imirimo ikoretse akaba yakihangane agakomera akavuga ati se why not ngiyewe Imana itazankorera ibirenze ibingibi niba yarabikorera ica akamenya nyine niba yarafite kwiheba akaba ageze ahasengera gupfa cyangwa n'abateganya kwiyahura kuko muri iyi minsi turi kubona abantu benshi biyahura bikaba byamugaruramo imbaraga muri we aki nyine ibaze ngiyewe niba naragize aho mbisengera ngo mpfe yaba ari umuntu udakijije utazi Imana ari bukora iki suku yahura ako kugiye kuko nari nzi Imana nagiye gusaba ko inyicira kugira ngo ntarimbuka ko natinyaga kurimbuka ariko iyo situation nari ndimo yaba ntazi Imana nari bwiyahuri rero hari birashoboka ko abari umuntu uri mu bibazo bimugohe akaba yakumva bimwe mu bihangano byanjye cyane kuri hari yo ngiye gusohora ashonje mushonje muhishiwe nago nayivuga ariko ijyanye niyo ronje harimo amashimwe yanjye yose n'imirimo y'Imana mwe mu byitege gusa yego nibyo ngibyo bikaba byagira nyine bikamusubizamo imbaraga cyane birumvikana rero ngira ngo bandi izindi muraza gusanga nyine kuri YouTube channel yiwe kamo rashere mukundi ndirimo zitaziza utaranarangiza uhita ubibona yanga yo ngukoro namwe reka mbashimire nyine kubera yuko mugiye kumushyigikira kandi turabashimira umunsi ku munsi ko mukuri cyane ibiganiro byacu burya mudahari natwe ntabwo twahaba niyo mpamvu rero duhora dufite imbaraga zo gukomeza kubaha ibindi biganiro bijye bitandukanye kandi bifurize namwe umugisha w'Imana nawe ugiye gukora uyu murimo w'ushyigikira mukunde reco Imana iraguha umugisha ndabyizeye kandi nizeye ko bizagenda neza hamwe no gusenga Imana turagushimiye cyane ku mwanya nawe baduhaye murakoze cyane nishimiye kubana namwe Alpha kandi Imana ijye iguha umugisha nukuri ntukabure umugisha Imana kandi izaguhe n'ubugingo buhoraho ujye ubiharanira nukwirinda icyaha ukajya niwe wakosheje kuko turabizi twambaye umubiri turakosha ariko ujye wibuka ko hari Imana yakubonye kandi byababaje wisaba imbabazi sibyo nibyo ntuzarimbuke n'inkubura mu ijuru nzabiharanira nawe uzabiharanire tuzahurireyo tuzahure nitudahurirayo uzawumbabaje iyi nanjye nzabiharanira yewe nzabiharanira nkwijeje ko nzabiharanira kandi Imana izanshoboza urakoze cyane rero turagushimye igihe murakoze